Twirukanse tugiye bakamoti yo turi reka tubanze turebe imirwano iri mu majyaruguru ya hano muri bakamoti mu gice cyitwa Novaye Kalinskiyo ndetse na Senatoyansky Senatoyansky ndetse na Kalinskiyo ndetse na Novaye niho tugiye kuba turi aha ni mu majyaruguru unkurikire neza ibi bice nkubwiye tuharimo imirwano ni guhuza ingabo z'Abarusiya ndetse n'iz'Abanya-Ukraine iyo uvuye muri iyi mijyi muri ibi bice bitatu nibwo uhita ushobora kuhava winjira mu mujyi wa Solidar rero kugeza ubu hano niho hari imirwano gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV na Very Frank nkuko bisanzwe hikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru niba ari ubwa mbere waba ugeze kuri Paparazzi ukaba wayumvaga gusa bisanzwe nguhaye ikaze ngaho dukandire kuri subscribe twinjire mu makuru tumeze neza dusharamye nugerageze kuva kuri Paparazzi hagume noneho ubundi tujyane gatanu kuri gatanu fresh sana uwiteka akomeza abane nawe kubera kubikoze kandi tugiye kuba turi kumwe fresh ngaho bidukorere noneho ubundi tujyane turihuse ntabwo turi butinde kuwinjira muri aya makuru kuko akazi dufite ni kenshi cyane turirukanse tugiye bakamoti yo turi reka tubanze turebe imirwano iri mu majyaruguru ya hano muri bakamoti mu gice cyitwa Novaye Kalinskiyo ndetse na Senatoyansky Senatoyansky ndetse na Kalinskiyo ndetse na Novaye niho tugiye kuba turi aha ni mu majyaruguru unkurikire neza ibi bice nkubwiye tuharimo imirwano ni guhuza ingabo z'Abarusiya ndetse n'iz'Abanya-Ukraine iyo uvuye muri iyi mijyi muri ibi bice bitatu nibwo uhita ushobora kuhava winjira mu mujyi wa Solidar rero kugeza ubu hano niho hari imirwano yikakaye cyane ndetse aho birimo biragaragara yuko ingabo z'Abarusiya zaneho zirimo zirarwana umuhenerezo zitari kwemerera neza Abanya-Ukraine gukomeza kwa divansinga nko mu minsi ishize ukuntu byagendaga Ukraine mu minsi nk'ingahe yose ishize yakubitaga itanzitse ikubita ingabo z'Abarusiya ikabirukankana bimwe bikomeye cyane muri bino bice ubundi ibyo ngibyo maze kukubwira ni bice bigiye bivugwa yuko byari byarahawe abawigina kugira ngo babohoze baturutse mu majyaruguru hanyuma abarusiya nabo baturuke mu majyepfo ariko ni kwa kundi umutindaho yanitse ritava niho rero hakomeje kuba ikibazo hagati y'abarusiya ndetse n'abawigina bakagera bavuga bati ntabwo tuzakomeza kuguma muri izi diro izirenge turazirambiwe zo gukomeza turi kunjuga gusa batubwira ngo baratuzanira ibirwanisho none ibyo birwanisho tukabitegereza bikarinda birangira bitarabakuza ubu rero ahangaha nkubwiye muri iyi mijyi niho hari imirwano nubwo Abarusiya bakomeje gufunga inguni bavuga yuko batagomba kuva muri iyi mijyi dore ko abawige nabo bamaze gukuramo akarenge kabo baragenda bajya kwiruhukira muri Solidar ubu ngubu niho bari dore ko n'ayandi makuru nari nabahaye umuyobozi wa Wigina ariwe bosi wayo fondateri yahamagaye minisiteri y'ingabo yo mu Burusiya kugira ngo babashe kubashyikiriza bimwe mu bice abawigina bari barimo basa n'abari gusezera ngo bigendere ariko Vladimir Putin yari yababujije arababwira ati nimupime nimubikora muzamusa n'abagiye kugambanira igihugu naho baraje kubyemera ariko bakomeza ngo gutegereza imbunda nibizobo bagomba kuba nibaziba ubu rero abarusiya babonye ko ibintu bikomeye bahitamo kurwana inkundura n'umuhenerezo baravuga bati reka tugerageze muri iyi mirwano iri muri bino bice bitatu umurusi yohereje drone enye ebyiri Ukraine irazimanura izindi zibasha gusubira iyo zari zivuye bari bari kuzifashisha nyuma y'uko Ukraine yarwanaga cyane cyane muri uyu mujyi wa Novaye ashaka kugira ngo iwiganzure
kandi kuhava byayorohera cyane guhita yinjira no muri Karasiniyo. Aho ngaho byahita byihuta cyane. Rero Novaye niho ubu ngubu hari imirwano, ndetse no mu rundi ruhande rwa Setayanski aho naho rwose naho hari imirwano. Ukraine isa naho yatangatanze ibi bice bitatu, ariko n'umurusi nawe ari ijisho ntabwo apfa kwemera kugushyiguka ubungubu. Abareba kure bakurikirana iby'iyi ntambara iri hano muri Bakhmut bavuga yuko niba uyu munsi wose Umurusiya yafunze inguni akarwana umuhenerezo akanga kuva muri bino bice, biravugwa yuko ashobora kuza kwigaranzura ingabo za Ukraine akazisubiza inyuma nabi cyane mu buryo baza gushiduka, ahubwo bahari ibice bimwe na bimwe bamaze gutakaza. Mbandi update, guma kuri Paparazzi televiziyo imwe rukumbi gusa ikugezaho amakuru yo ku isi yose. Na kurya ruswa na guca hirya uko tuyabonye niko tuyakuzanira. Nta bya fanatisme bibi wacu, ushaka fanatisme ajya kuri za zindi ziva mu gitondo zisingiza igihugu kimwe bukarinda bwira barimo basingiza kugira ngo bahe abafana ibitotsi. Uwiteka aguhezagire. Yeah, they're funny.